cyo ndi kwibaza umu udufashije Sadate yasaga nkaho ari kurezista yaje yiteguye gukomeza kwangiza Rayon nkuko umugambi ariko icyo nyiravugaga mu byukuri Sadate umufata nk'umwe mu bibazo by'ingutu Rayon Sports yahuye nabyo mu buzima bwayo cyangwa ni igisu yabaye mu bisubizo oya umva Sadate ushatse ubundi ushatse kumuhanira ibibi yakoreye umuryango wa Rayon Sports wamujyana kuri stade bakamurasa rwose ariko none no kubera ko umuryango utaberaho kwica niyo mpamvu nafashe iya mbere ndamwegera turaganira ndangije njya gushaka n'abandi bareba kugira ngo bajye muri uwo murongo twiyunge ntabwo uyu munsi wa none abajenosideri bari muri leta cyangwa bari mu gihugu ntabwo aricyo gihembo bakabaye barabonye ariko kubera ko igihugu kigomba gukomeza kigomba no kubaho byabaye ngombwa ko hari ibyirengagizwa reka nkubwire defonga ya Sadate uyu munsi kuva tumaze kwiyunga reka njye nyikubwire nuko atarashobora gutinyuka waze kwizima asaba imbabazi umuryango mugari w'abareyo bigiye kuguma mu mutima hagati ye na Maritime ubundi Sadate yari umureyo bamuroha mu bintu atazi abiyobora uko abibonye niyereri yabayeho igihari nuko asabana imbabazi ku byawe byo ni by'akakamasa kazaca inka nyine kazivuka mumengere icyo mubwiye birebire kubera yuko n'uwacu igisigaye nzagumya musaba iminsi yose tukiri kumwe nuko musaba gutinyuka agasaba imbabazi ibyandiga bakabyihorera nta muntu uzamukubita akavuga ati jyewe bareyo nakoze reri nawe arabizi ko yayikoze nta muntu umwe ushobora gukora ikosa ngo abereke ko yarikoze mbere y'uko umusubiza kuko aragushaka inzira we watangiye yo kugarura no kuvuga ngo kumera nk'ukunga bareyo ugenda ubazana buhoro buhoro igeze cyane cyane abantu banini ikibazo cyiza ntibagikwepe kandi bakaba ngombwa kubishakamo igisubizo gihita kijya mu bikorwa igeze bariya banini baracyafite imbogamizi uhereye kuri muvunyi ukajya kuri ba gacinya n'abandi benshi umuntu atarondora barakubwira bati ntabwo twebwe umutima wacu byakira ntabwo ubyakira uko kunanirwa kubyakira ntabwo nawe uhita uhutiraho kubera yuko iyo umuntu buri muntu wese agira uburyo ababara akagira naho umubabaro umugeza ariko icye igihari ni uko turahura tukaganira kandi ubu noneho ubungubu ikibazo gikomeye cyane nuko hazagera igihe leta ikabona yuko ifata ibyemezo yagendeye ku bintu by'ibinyoma Sadate yarayiyobeje gushuka ntabwo nahemeje leta utaza kwemeza ibintu bitari byo Marite yamara kubivanaho abareyo bakongera bakidegembya kuko nta mureyo muri make uravuga uti aho bigana urabona byanze bikunze bizarangira ari bigarutse uko Rayon Sports ikwingira ikagiramo kwigegenda buri wese kwa banyirayo zaparika mu gipangu Rayon Sports izagenda irangire hasigara isigaye niyo ngiyo niba Rayon Sports itagomba kurangira izarangira hasigara izina ikibazo hasigara izina tujye turyumva cyangwa se haboneka umushoramazi arashoremo za miliyari none ibyo muri izo santima twayiyoboreshaga ibe business abantu bayishoremo amafaranga ari nabyo nange nabyo karenze zabirwanya nawe nibyo bifuza yoroshye nibyo nifuza banya abashoramo ubushobozi ko twashora amafaranga nkuko abantu bagura imigabane muri Beneri nkuko bagura imigabane muri Burarirwa bagura iki tugashora amafaranga muri Rayon Sports none ikaba company ifite abibazwa tukayobora mu buryo buri professionnel tukanayicuruza kuko abantu benshi birirwa bayungukiraho kandi ntacyo batanga ariko rero anatanda yuko wifuza kujya gutura inyarutara murabanza ugatura no mu biryo reka amugusubize Sadate ntanyuzwe ariko ndashimye rwose ubusesenguzi duhaye Marite
Ako natagushima nubundi. Turi mu kiganiro cyo kwisekera gusa. Gusa icyo nayinkwakije ijambo. Ni ibintu bibiri. Icya mbere kuvuga ngo wanjya ku wanjyana kuri stade ngo bandase. Oya ntabwo nakwifuriza. Oya ndashaka kuvuga ngo byakwifuzwa na babandi nubundi nakoze ku mitima batumvaga ibyo ndimo gukora ariko wenda bareyo benshi ushobora gusanga atari ko babibona. Oya namurewe wakwereka reka nkubwire ikibazo nigutafata ibibazo wagiranye n'umugore wawe ukajya kubivuga kuri radio ntabwo ibyo bintu bibaho. Marite reka nkwibwire iki defo ihari nawe nkwibwira akadefo mugira nuko mwumva yuko reya ari iyanyu mukumva yuko ari iyanyu muyifatira ibyemezo muyishyiriraho abayobozi kuje mutamushaka mutamwemera uwo mutazi atazabayobora nta kiza azakorera reyo iyo niyo defi hari. Ariko njye mbona icyo kintu twakagombye kukirenga tukumva ko reyo ari iy'abantu bose ahubwo buri wese agakora inshingano ze z'icyo asabwa muri reyo. Njyewe niba bazanye season ticket nkayigura kandi ugura n'isa kiyovu niba bazanye kate y'umwambure nkayigura niba ari ukujya kuri match nkabikora niba ari ugutanga inama nkabikora. Ariko kumva yuko umuntu utazanywe kandi hano wabigarutseho umuntu utavuye kwa Marite utuhagiwe na kanaka atazaba umuyobozi wa Rayon ndi numva nayo ari defo twakagombye kuvuga. Oya ntabwo ari defo kubera yuko urumva kubera yuko umuryango wa Rayon Sport. Ese ubu abanyamuryango bose urabazi? Uretse nyine mbanze nkubwire. Fideli ashobora kuba ari umureyo nk'uko ari umureyo mbere y'uko ba perezida. Karenzi ntarabyemera ariko ubwo ubivuze wenda arabyemera. Oya ntabwo njye mbihakana yuko Fideli ari umureyo. Ariko ni umureyo wumvaga ari umureyo ariko atari mubabazwa ibibazo bya Rayon Sport. Ari umwe mu bantu bagera ahantu Rayon Sport bariho babyina nawe agakoma mu mashyi sibyo. Ariko ntabwo yigeze agerageza kuba mu bantu bashaka ibisubizo bya Rayon Sport mbere y'uko bamugira perezida. Ese Martin ntabwo wemera ko timu isaza? Tubareye ko niyo timu wenda ibaho yo kubazwa ibya Rayon Sport. Niyo mpamvu isaza. Niyo ishobora gusaza ahubwo igakenera amaraso mashyashya. Niyo mpamvu isaza. Niyo mpamvu wabonaga harimo bagacinya hakabamo ba meya budara kandi bamuvunyi bariho ari abasenateri. Ntabwo ushobora guhindura sisiteme rujurero randomen se pa komsa. Ya tuva Marite twamushimira ngo baragushimiye. Ariko Sada hari ikintu Marite avuze. Oya ikintu cyo gusaba imbabazi abareyo abo wahemukiye ahubwo ngiye mbona abareyo bakagombye kuzamfata bishobotse oya bakambumbira ikibumbano cyo kunshimira ibyiza nabagejeje kuko ibintu byo kwirwa muvuga ngo basaba imbabazi ikubiro muri make na kintu kigukomanga wumva wahemukiye hore kiki kiki nge ntago nge ndumva je rero ibyo tunabiveho wenda ibyabaye niba narafashe rero nkayikura mu bantu nkayikira mu kuvuga ibyabaye uri president reka tunabiveho kuko byo ni byinshi. Uribuka neza nawe kwindangamanota baguhereye muri arena yari iriho imituku ni nkuko nawe bakwirukanye muri DC yoda nawe yabikirukanye muri DC n'igihe wasezeye warasezeye kuya pressure nyine se narasezeye nawe yirukanye ariko bagwaye n'abandi ngo nitugwizawe nawe ukari ikibazo byo icyo nshaka kumenya ubundi uyu munsi ariko uwemera yuko irandanga manota nyemera ijana ku ijana urabiyemera none se bari kugira ute kutabikoze ubishaka ntabwo weguye bagusabye kwegura ubishaka urirukanwa ntabwo bigeze wegura ku bushake so indangamanota ntacyo bari kuyihinduraho uko yari imeze kose ariko gihe icyo nshaka nashobora no kujya nkariya nkakomeza nkavuga ni njye perezida nkajya nirwa na impapuro n'uwo rero nibyo ngiye kukubaza n'ubu nibyo urimo ejo bundi kiyovu uravuga uti jyewe ubu nagarutse yakoze intare mu jisho ahubwo manyifite adushakira n'izo tweet ngira ngo bari gusubiza ibya buri uko bigaragara ushaka kugaragaza ko ugifite ijambo mu bafata ibyemezo muri reyo ari wowe uyiyoboye ari wowe hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko wanze kuva muri Rayon Sport wayiretse gatoyo ukagahumeka tukareba ko bishoboka reka nkubaza akantu kamwe mbere yuko ngusubiza uri umunyamupira uri umusiporutifu cyane
Nisi uru musportifu. Kuse ni wawu nsanzemo? Wawu. Yakareka. Una wugu nsanzemo? Chana. Yakareka. Nago nari nguzi franchuma pada. Nakume njeze kuira deo disi. Ari kubijereka tuweke. Na nakuzamuri izi na. Warakoze na kushimiri. Warakoze. Ari kuchu na shawa kukubgira. Ni uru musportifu. Ni mge mirei ukumu na shawa kubijuka. Umugani wa emene wa nyisi rutwitsi rutwitsi ntago buretse gato uburyo ushaka kubivugani nkaho ubuganira ubushushye oya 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 nyisi rutwitsi none se uri social media zanje niko ngufata president aha none se none se aba banyamupira beje mu gitondo bakaje vuba bangaba ntago bamenyere icyo kintu ntago bamenyere kushaka kubyuka ugatwika president wa Cyuvu ubu ntuza social media ya Cyuvu yazamutse kwegi ndimo guhangana nabo baranyandikiye nkabasubiza ngagira gute tuzajya kugira onze abantu bari ku rwego rumwe ugura na tike ya sezo ya Kiyovu uri mutwika ese uri murayifasha kuhaba uri mutwika ese cyangwa uri muyiremera kugira ngo ese wemera neza rero sport ni ahani umpera mvuga ngo ese Karenzi uri umusportif niba ndu umusportif yewe kugura tike y'indi kipe nese yo ngiye kuri stade sinyishura stade ni cya miliyoni iyo ngiye kureba match ya Kiyovu sinyishura zakoresha itsinda ryo eme eme reka ngubaze ikintu kimwe Karenzi abinyumvire yes ubu ngo match ya Rayon Sports ngiye nayishura as a former president nanze kumunyomoza azaye n'umwana w'inyanza abanye nyanza tujyaho tubicyokera ariko arabizi ko atari afite ubwino ariko yeme icyo cyakora niba ninjira kuri Rayon Sports nishyure kuki nabaye wa mbese kugura tike season ticket nuko umva impamvu yacu nuko ngomba ku supporting Rayon Sports nuko utabibona arashaka inzira yo kugaruka muri Rayon reka nkubwire kugira ngo ngirage ayabyakunda baramutesheje nabivuze arashaka icyo nemera icyo mvuga ni kimwe reka ko ndibuze kubivuga nyuma reka mbikubwire kuri isti kuri micro iyi mic mfite irumvwa n'abantu benshi cyane Rayon Sports sinifuza sinanaharanira kuzagaruka kuyobora I have my dream iriya yararangiye narayirangije ubu mfite ibindi ndimo gutekereza biri imbere yanjye ariko icyo cyo uracyishe my friend none se ndaga kuvuga twabyizera dute ko nejo wundi waranditse ubyandi twa twita tuba ngo ubyendere guko kubwiye ubu se nza ni mutsinda Ndatanga mu mpira sinashinga ikipe sinajya kuri match sinacuruza mayoza ikipe mu mpira harimo ibintu byinshi kibazo mwebwe ntago mwagura oya ubwo ni wowe udafite umukuri wa sokoze umupira uzavamo waraganiraga cyangwa koko Kiyovu niyo ngira gutsinda rayo umpeza ko Juvenal yavuze ko igire amandiye kuri Mike waruri mutwika bwana Juvenal bwana abagize komite ya Kiyovu Sport abagize biro n'ibiki byose bya Kiyovu n'abafana bayo mwese onze 22 ni onze 11 bare 11 ba Kiyovu wabitanya bika 22 kandi ni nitariki ni nako iteye 11 22 ni mudutsinda nzava mu mupira nibisa nabyo byose nzatanga premier kuri Kiyovu nyamara ari umuntu muri Kiyovu ejo ni mugo twari kumwe mwe ngo bamaze kwizera bamaze kumenya yuko kimwe ibintu dufasha gutsinda match bakizi ngo ariko ngo turahindura Uze ngo none bazongera bate. Bamenye. Emere kibyo. Bamenye ko ngo mwamenye. Harya oya Juvenal tuzamutsinda. Rwose 10 ngo babavumbuye ubonda muri mu Kiyovu bambwire. Ikintu cyose cyatuma Sadate ava mu mupira. Wagishigikira. Nzatanga prime kuri Kiyovu. Umva kare. Niyo watanga amamiliyari ari amanota ko yatuma ikipe iva ku mwanya wa mbere wabyihoreye kuvuga ibyo bivuga ko uriya munsi ari amanota yatuma ikipe iva ku mwanya wa mbere uho uriho udahari ariko ku mwanya wa mbere ndiza ni kinya karenze ku gutera kinya bega ime avuze nkaho karenze ari umukunzi wa Rayon kuba ku mwanya wa mbere biramubabaje I'm going to go to the hospital. Hari ibintu byinshi Rayon Sports
yageraho uramutse utayirimo. Eh, Rayon Sport cyangwa Sport? Kuko uyibeshesha iyo miliyoni imwe cyangwa ariko karere reka miliyoni 10. Reka nkubaze ikintu kimwe. Nibyo nkibyo bakoraga abagabo bayivuyemo. Barabikoze urabibona? Barabikoze turabona. Ntukabumuhamya w'ibinyoma. Baraguze baguze abakinyi bagiye mu matsinda bafite